Sorry, meza mbaye kazi nzuga cyacu uyu munsi nizere ko meze neza nizere ko ibintu byo kugenda neza haba mu buzima busanzwe haba mu rukundo rwanyu ndetse wowe n'uwo mukundanye nizere ko yamufite hose yacu bashije gukurikirana zana mazacu twabahaye bashije gukurikirana nizere ko arahuzi kuvana ndetse aranahuzi kujyana burya bari ibintu by'ingenzi cyane kandi mujye mugaruka munatubwira uko byagenze n'ibintu dushimisha cyane muri comments zanyu so kumuntu wose icyano cyacu bwa mbere amahombe Steven ndagushimiye cyane kandi ndagukunda ni ikintu kingenzi cyane uhisemo kuba wadukurikirana kuba watureba biradushimishije cyane so rero ntugende utabamwe mu bagize uyu muryango wa Mahombe Steven kanda subscribe gusa nicyo nyine usabwa gukana subscribe ibintu kaba birangiye kugira ngo n'umufite yose azajya kurikiraho uje kugita kugeraho nta kibazo turiye gushakisha video nshya sohotse iragita ikuzaho byoroshye cyane so kana subscribe reba hasi ukande subscribe ku bantu rero basanzwe badukurikirana ku nshuti zacu dukunda cyane namwe ndabashimiye kuri support yanyu mukomeza muduhereza kuri share mugenda mukora kuri ama social medias ndetse n'ama comment mwaduhaye ni mudufasha cyane kuko bijya tumenya se uyu abantu bifuza iki bashaka gusobanukirwa iki n'iki batasobanukiye muri video twatanze kugira ngo tubamare inyota y'ibintu byose bamwifuza kumenya nizo nshinga zacu kandi turabikunda cyane iyo mukoze ibyo bintu so rero ureba video bikarangira gusa nta kintu ukoze nta gurya ari byo ushobora kugira ikintu ukora so wakora like wakora dislike abantu ntabwo babona ibintu kimwe byose babyemeye burya ndabizi neza ni ushobora kudakunda iyi munsi ariko iyo utaka ukazayikunda so niba warebye video rero gira ikintu kimwe ukora cyangwa se ugira ikintu uvuga muri comment biradushimisha cyane uyu munsi rero nabateguriye ikiganiro cyiza kivuga uburyo ki wakinyaza ukoresheje urutoki aho ni mu gihe umugabo wawe ushobora kuba yagupfubije cyangwa se umuntu ushaka kwikinisha nkuko twabonye ko bibaho kwikinisha mu gihe ukuntu ushobora kwinyaza ukoresheje urutoki rwawe kandi ibintu bikagenda neza cyane ntarakomeza rero ikiganiro cy'uyu munsi kambashishikarize kuba mwakibuka gukaraba neza n'amazi meza ndetse n'isabune rero nk'uko mubyumva mugomba gukaraba intoki n'amazi meza ndetse babandi bari kureba ati ngiye mvuye ku muhanda mvuye gukora iki ngiki nibwo ndi bukarabe oya menya ko niba uri mu rugo wenyine niba uri wenyine ni byiza ko burya kenshi kubyibutse karaba intoki n'amazi meza so karaba ukaraba kubyibutse burya byagufasha cyane kuko burya nkuko mubizi ushaka kuba utasuje umuntu ariko wakoze ku kintu yakozeho kandi byibutse ko iratinda cyane ku kintu biba byiza cyane rero iyo ukarabye uko byibutse ugakaraba ko ntago wamenya uko bimeze kandi rero ikintu wabwira cyo ntiwumve ko ibintu byacitse cyane kuko nidukurikiza inama turi guhabwa nidukurikiza kwirinda bw'irinzi turi guhabwa burya ni ikintu bizadufasha cyane kandi niba ushaka gukora mu maso nabwo ushaka ikintu ukoresha amaso ukirinda nanone gukora mu maso kenshi cyane ketse mu gihe umunsi kumaze gukaraba naho undi mu gihe utari wakaraba hashyize nk'imuta nka 30 ushatse gukora mu maso ukabyirinda ntabwo ari ibintu byiza rero kuguma wikorakora mu maso niba ubona ko hari ibimenyetso bimwe mu byo wagera tubwira biri kugaragaraho wahamagara ubutabazi byihuse kandi ukirinda no gukora ingendo zidakenewe cyane ingendo zitari ngombwa tukazirinda kugira ngo ishobore kugenda neza kandi nzi ko byose tubikore nitubikora ilavi ihangayikishije isi muri rusange ni ikintu kizacika mu gihe twakurikije inama turi guhabwa murakoze cyane kuba mubikurikiza so rero tugaruke kuri video yacu y'uyu munsi tugaruke ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho ngiye kuvuga uburyo ki wakwinyaza ukoresheje urutoki nk'uko rero tubizi ahangaha bishobora kuba mu rugero mu gihe umaze gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe ntakugereze ku ndunduro ntabigire kuko hari igihe ukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe bikanga ukabona biranze ukabona kuvuyeho atarangije kandi mu by'ukuri wamubwira no kongera gukora kugira ngo wowe urangize ukabona iminota ari kumva neza n'iminota ari kwemera rero bikaba ngombwa ko wowe ugomba kurangiza nk'uko mubizi kutarangiza bitera indwara nyinshi cyane bitera indwara nk'uko babara umutwe ndetse n'izindi ndwara mu gihe utarangije kandi nanone ni ikintu kibi cyane ku mubiri wawe ntumve ko ngo nta ngaruka uri kumva ako kanya ariko wumve ko bitinze cyangwa bitebutse uzabona ingaruka ni byiza rero ko ibintu bya bindi biba biri mu mubiri wawe bigomba gusohoka nk'uko umugabo wawe yasohoye nawe uri umugore cyangwa se umukobwa nawe ugomba gusohora rero njye kukubwira uburyo ki wabigenza kugira ngo ube warangiza mu gihe ukoresheje urutoki ukinyaza wowe ubwawe hari ibyo ngibyo bishobora gukorwa mu gihe uri kwikinisha nabyo twabonye ko ntabwo ari bibi iyo byakozwe neza ntabwo ari bibi so rero uri kwikinisha nabwo ngiye kukubwira uburyo ki wabigenza kugira ngo unyare mbese urangize ugikore igikorwa urangize neza kandi ibintu bishobora kugenda neza ikintu cya mbere nakubwira
abaguri benshi barasora ariko bitewe n'ibyishimo biterwa n'ibyishimo babagize mu buryo kibabikozemo mu buryo bakoze imibonano bitsina cyangwa se mu buryo yikinishije nibwo arusha abasha kurangiza cyangwa se amavangingo yiwe aza ari menshi rero ukuntu ugomba kubigenza ikintu cya mbere ugomba kwitaho ugomba kumenya ko urya ahantu henshi abagore nka 80% rugongo niyo igize ikintu ivuze burya muri kwa kurangiza kwa kuzana amavangingo rugongo niyo ya mbere ugomba kwibandaho rugongo rero nagace ukareba inyuma kameze nk'agashyimbo kari hejuru hanze cyangwa se inyuma ku gitsina ahagana hejuru iyo ukarebeye ku maso ubona kafite forme nk'igishyimbo so ako gace rero niko ugomba kwitonderaho kandi niko kazanisha abagore benshi ibyishimo ikintu cya mbere ugomba gukora mu gihe ushaka kwinyaza ukoresheje urutoki rwawe ugomba kubanza kubyishyiramo icyo cyose ni mu mutwe icyo cyose ni ukukishyira mu mutwe ukumva ko muri wowe ugiye gukora igikorwa kandi kiri bugushimishe kandi igikorwa wumva wiyumvamo ukabyiyumvamo apana byanjye bugenda ngo ugiye kubikora wumva udatuje oya banza utuze wumva ko ari ibintu nyine ugiye gukora kandi byiza ikintu cyane ni ugomba kwirinda irinda ubwoba banza wirinda ubwoba kuko ati ibintu bigiye gukora si baramwe baribona utese ntihagire umuntu mbona cyangwa se ngo nyine ukutegereze ibintu byinshi oya reka ubwoba kandi wumve ko utuje wumve ko uri muri mudu y'igikorwa ugiye gukora so ikintu nanone nakubwira gerageza kwikora ahantu hose hashoboka wiakamakarese cyane cyane nuko nakomeze kukubwira kuri rugongo naho uhakora agashye gake kumwe umugabo washobora kuhagukora cyangwa undi muntu kuko mubizi rugongo ni ahantu hitonderwa kandi ni agace abagore bababaraho cyane iyo ugakozeho nabi kandi korohera rero biba byiza cyane iyo ugakozeho gake ugakora kuri rugongo ukikora ku mabere ukikora ahandi hantu hihesha agiye hatandukanye ubwo niko uri kwiyumvamo muri mudu wumva urimo ubirimo neza kuko ari ikintu gikorwa uri gukora kandi wumva muri wowe ugishaka atari ibintu bivuga ngo ndikumva ngo bitameze neza ndikumva ubishidikanya ngo ujye reka gushidikanya wowe wumva ko iki gikorwa uri bukoreke neza kandi ukarangiza so rero ukikorakoraho ahantu hose iki ni ikintu rero nakubwira kugira ngo iki ni ikintu nanone ushobora gukora mu gihe ushaka kwinyaza n'urutoki rwawe Ijomba urutoki rumwe cyangwa se intoki ebyiri mu gitsina cyawe burya abagore turatandukanye hari n'abagore bumva ko ubushake buzamuka iyo ari kwikora mu gitsina cyiwe wikora mu gitsina n'urutoki rwawe rumwe cyangwa se intoki ebyiri mu gitsina cyawe gake gake ugenda usohora kandi wumve ko ari ibintu uri kwiyumvamo muri wowe unatekereza kuri icyo gikorwa uratekereza ibintu bishya byagushimishije mu buzima cyangwa se undi munsi ugeze ukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se iminsi ugeze ukwikinisha ukumva biragushimishije ongera utekereze wa munsi wumve ko ari icyo kintu kiri kukuzamo ubikoze mu ntoki rumwe cyangwa se ebyiri kandi uzi neza ko zica inzara nk'uko nsabagabo gusa bagomba kukuzamo intoki zica inzara ahubwo nawe ubwawe utoki udaca inzara ushobora gukomeza cyangwa se ukumva rugukuye muri mudu ikintu wari urimo reba ko zantoki zawe rumwe cyangwa ebyiri nakubwiye zica inzara neza uzikozemo imbere uzinjizemo imbere mu gitsina cyawe gake gake ugenda ubikora neza uri kubifiringa ikindi kintu nanone rero ugomba gukora mu gihe ushaka kwinyaza n'urutoki rwawe mbere ibyo ngibyo mbere yo kugira ibyo ngibyo ukora nakubwiye ko ni byiza ko ugenda ahantu uherereye wumva ko utuje nta muntu umwe uri bukubone nta kintu na kimwe kiri buze kukubangamira kuko burya nk'uko nakubwiye ibyo ngibyo ushobora kubikora mu gihe umugabo wawe mwakoze imibonano mpuzabitsina ukabona ko uri kugira ingaruka kandi muri we mu gihe ushaka kurangiza ntabwo ari ikosa kuba wakora ibyo ngibyo uri kwivura kugira ngo bya bindi bigomba kugusohokamo yo gusohoka kuko ikintu nicyo kigomba kuba ntikibe bigira ingaruka ni byiza rero ko niba wakoze imibonano mpuzabitsina ugomba kurangiza igihe cy'itatu nababwiye rero gushaka imibonano mpuzabitsina kuryoherwa mu gikorwa kurangiza ndetse gusaba mu buzima busanzwe byose ni ngombwa ko ugomba kubigeraho ntabwo ari ngombwa gutangira igikorwa ntukirangize oya niba watangiye igikorwa kirangize neza kandi ugomba kuva aho ngaho byose bigenze neza rero ukomeza ukore wikoreho ahantu wikaresa kandi birageza burya iyo uhumirije ukumva ukabifiringa ukikoraho n'intoki kuri rugongo gake usohora ugenda winjiza intoki zawe rumwe cyangwa ebyiri mu gitsina cyawe biza kurangira rero wumvishe ububere bwaje ndetse ukomeje gake gake ndetse ukananyara bitewe iyo byanze utekereza ku kintu cyagiye kigushimisha mu buzima bwawe cyangwa se ikintu kindi waba warabonye cyangwa se wakoze imibonano mpuzabitsina ikagushimisha nabyo ubitekerezaho kugira ngo burya umutwe wawe urusheho kuba fureshi ikindi kintu rero nakubwira mu gihe uri muri icyo gikorwa cyawe mu gihe uri ahantu uherereye mu gihe nakoze ibyo byose nakubwiye ukikora ahantu hagiye hatandukanye irinde gukurura imishino yawe
kubantu tuvuga urugero nk'abantu bacinyeyo ntabwo burya ari byiza kuba uri mu gikundi gikorwa ukakumva ishuranya kuko burya bishobora gukura muri mudu bigatuma umera nabi kandi burya wakwivuye muri mudu ntabwo n'ubundi urangiza icyo gikorwa wakishe kandi watangiye igikorwa ni byiza kukirangiza rero ririnde ikindi kintu none nakubwira yinde gucamo igikorwa mo hagati so niwumva rero ujye utangira igikorwa banza umenye ko nta kindi kintu uri bukore kugeza ubwo uri buze kukirangiza uri ahantu hatuje hawe wenyine bikore neza wumve ko ari cyo kintu wakize umutima nta kindi kintu gutekereza nk'uko ubikora ujye mu mibonano mpuzabitsina nk'uko ubikora uri kumwe n'umugabo wawe ukumva ko ari we muntu wawe uwo mwanya ukumva ko nta kindi kintu gutekereza ukumva ko abana bawashyize ku ruhande iyindi mirimo yose wari ufite wayishyize ku ruhande so rero niba uri kuko gikorwa nakutakwikinisha cyangwa se gukoresha urutoki rwawe kugira ngo uwo bwawe ube warangiza bitewe n'impamvu runaka irinde kuba wabicamo umva ko ari icyo gikorwa ari cyo cyonyine uteze ushyize mu mutima ibyo biba bisa cyane kandi ukinda gukurura imishino yawe nk'uko nabi mbikubwiye uko rero iyo wabikuriye biba bibi cyane kandi igikorwa ubwo wamaze kugicamo byarangiye niba wababaye wakura imishino yawe igikorwa cyahise kirangira byahise bipanguka mu mutwe revo wari ugezeho urongera utangirire kuri zero cyangwa se kubera nta n'umuntu muri kumwe nta n'umuntu ukubwira ngo kora iki cyangwa kora iki ushobora no kubita ubicamo ukahita ubireka kandi nubireka bya bintu biri muri byagombaga gusohoka ntabwo bisohotse kandi ni ngombwa ko bisohoka so urumva rero kurabyisha jya mu gikorwa uzi neza ko ari ugiye kujyamo kuko nta kindi kintu kiri bukubangamire kuri wowe ikindi kintu nanone nakubwira witinye umubiri wawe wumve ubishishe cyangwa se uvuge ngo bimeze gute utekerezeho byinshi oya wowe umva ko umubiri wawe ukunze kandi ntutinye umubiri wawe kandi wumve ko ushoboye kuba wabyikorera wowe ubwawe ukarangiza ikindi kintu nanone nakubwira ugomba nanone kwitaho mu gihe uri gukora icyo gikorwa cyo kwikinisha cyangwa se kugira ngo ube warangiza niba wumvise uzanye amavangingo ukumva mu gitsina cyawe hatose komeza ubikore iyo ndwara uri gukora komeza kandi uhandi uri gukora hantu wari kwikora n'amaboko yawe ukumva hari kuzamura ubushyuhe komeza ugenda uhakora kuko ahantu hose ntabwo hazamura ubushyuhe ku muntu abantu bagiye batandukanye hari umuntu ushobora kuba uri kwikora ku mabere ukumva ari kuzamuka cyangwa se kugira igice cy'umubiri kandi nanone rugongo uyiteho cyane ko rugongo burya ifite uruhare ku bagore benshi 8% ifite uruhare mu kwishimisha kw'abagore cyangwa se mu kurangiza kw'abagore rugongo ifite uruhare yitondere kandi uyikoreho neza kandi wumve ko igikorwa uri kugendamo neza ibyo byose rero nakubwiye no gukomeza kubikora kandi ukumva ko uri kubikora neza mu mubiri wawe ntibizagenda bigufasha bizatuma ugenda wumva koko wegereye bya byishimo umuntu agira mugere kuri mu mibonano mpuzabitsina kandi uzarangiza unanyare cyane kandi wakoresheje urutoki rwawe nta kindi kintu wakoresheje kandi uri wenyine ugere ku byishimo byawe bitewe n'uko ki wabyiyumvishemo kandi ukumva ko ari igikorwa ubishobore kandi ukumva ko wowe ugomba kurangiza kuko buri bintu byiza ibintu bikurimo ibintu ugomba kuba reka bibe ikintu kikurimo kigomba gusohoka reka gisohoke kuko niho umubiri wawe uri bumere neza kandi naho burya urumva utuje bizakurinda n'izindi stress uzaba ugira cyangwa usobanura ntabwo urangiza ntabwo ugira ute oya uzarangiza kandi ibintu bishobora kugenda neza n'umugabo wawe atakora igikorwa neza mu gihe yamubwiye bikanga kuko biba byiza cyane burya iyo umugabo agiye kuvaho utarangije uhita umubwira ati wowe reka nanjye mbanze ndangize mbabarira nanjye ndangize ariko mu gihe yabyanze kuko hari abagabo bafunze imitwe hari umugabo wumva niba wigeze ku byishimo bye niba wumva arangije ibintu byatunganye n'amahoro mu gihe umugabo wameze gutyo umugabo yabyanze jya ku ruhande nawe ubyikorere kuko burya kurangiza ni ikintu cyiza cyane ushakishe nawe uburyo ki warangiza kandi wakoze ibintu bimaze kukubwira haruguru nzi neza ko warangiza kandi ugacamo ibyo aricyo byose uko ari bine by'imibonano mpuzabitsina byose ukabicamo ukarangiza kandi ugasubira mu buzima busanzwe neza nta kibazo so rero ndabashimiye mwakurikiranye mwakomeje kumva uburyo ki bigenda kugira ngo umuntu abe yakikinisha cyangwa se uburyo ki kugira ngo ugende ku byo warangiza kuko ni ikintu cyiza cyane so rero nkomeza kubashishikariza kwirinda mu minsi turimo kugira ngo dukomeze dukurikiza za nama nyinshi baba bagiye baziduhereza ni ibintu by'ingenzi cyane so bye bye ndabakunda cyane nahuta.